Uwo bita Ish Kevin, Ish Kevin ko ari ikigoryi. Anyway, Ish Kevin, mbaye n'amakuru mutaye muzi, Ish Kevin ni umutinganyi, murabizi. So Ish Kevin ngo yigira ngo ganga ya danger. Okay. Yigira ngo ganja, ngo ganga ya danger, n'iki byose. So batangira kujya kwiba, basigaye noneho batangira kwiba ba Miss Rwanda amafone. Iyo nkuru se nababeshye? Mujye ku Nyarwanda, iyo nkuru murayisanga, yuko Ish Kevin, niwo bita Logan Joe, ngo bose ngo baryaga amafaranga y'ubwo bupeti babeshyaga ngo bari muri gang. Man, igihugu cy'u Rwanda kigendera ku mategeko, igihugu cy'u Rwanda kigendera mu mategeko, Singapore ya Afurika, bro. Ukaza ngo urimo urashinga gang, bro, urimo urashinga gang. Ish Kevin natajya ahantu bita Iwawa, Ish Kevin natajya Iwawa, ubwo turamenya ko yuko Iwawa ari ahantu heza cyane. So Ish Kevin agomba kujya Iwawa, ngo bwe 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 bwe, nta bya murazana bwe bwe bwe, tuba byati nta bya gang, bro, nta bya gang muri ino mihanda, nta gang, bro, nta bya gang. Ish Kevin ajya Iwawa, abatipe bariba ibaze. Ariko kwiba ukajya no kwiba Miss Rwanda, man, Miss Rwanda, bro, abatipe ukuntu ari ibigoryi. Urumva, ngira ngo mwabonye inkuru. Ibaze kujya kwibuka iba na phone ya Miss Rwanda. Ish Kevin, yewe wewe, Ish Kevin natajya Iwawa, natajya Iwawa, ubwo namenya ko Iwawa nyine batanta Iwawa, ubwo niho hantu hambere heza muri ino si tu. Uyita umuhanzi kubera akarimbo kamwe wenda bacuranze, sibyo? Ukora concert ryari? Uhamagarwa mu bitaramo ryari, usibye kubyuka nijoro ukajya kwirirwa wiba abantu no gusangira n'abajura? Ndakubwiza ukuri, ntabwo akazi k'ubuhanzi mu Rwanda gashobora kugutunga udashatse akandi kazi. Ubuhanzi ubu ngubu mu Rwanda inshuro nyinshi ushobora kwifata nka hobby. Icya mbere, dufite igihugu gito, udashobora gukora tournée hose ngo uvuge uti wenda ninkora amezi 2 ndi mu kuzenguruka igihugu, nzicara amezi 7. Iyo ni season y'umuhanzi. Uyu munsi wa none ntabwo uzambwira ngo uzagurisha, sibyo? Urabyumva neza? Views zihari ubwazo ntabwo zagutunga. Rakata. Turumvikana, Angeli? Ugomba kujya n'ukundi. Ikizabaho rero uyu munsi, abahanzi mwivanemo ubugoryi. I'm sorry to say so, ndabibabwira nka mukuru wanyu. Nta na rimwe iyo ugiye kureba, ukareba uko umuntu ashaka kubaho nk'umuhanzi, ubuzima mushaka kubamo bwo kuba muri appartement nziza, kugenda mu modoka nziza, kwitera parufe nziza, kwambara designers watch, buri kimwe cyose, ntabwo bishoboka. Kubera uburyo ushaka kwidesigninga, ikizavamo uzaba ibandi. Urabyumva neza? Nawe hirya.